Nonye gushimira nana gusozaho kuri iki Quest TV muri aka kanya aho bari hose bari mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga atandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye byo hirya no hino ku isi. Uyu nguyu yitwa Kanyamahanga n'umuvuzi gakondo cyangwa se n'umupfumu nkuko abantu benshi bakunda kubivuga. Twize kuganira hari ibintu bimwe abantu batavugaho rumwe, abantu bafite uko bumva mu buryo navuga ngo butandukanye. Iyo urebye ibintu byagiye biba bikorwa n'aba twita abapfumu byo guteza abantu ibintu, ushize twaganiye tuvuga ku muntu wateje abantu inzuki Nyabugogo, umuntu mu bitekerezo n'ose avuga ati ariko kuki abapfumu cyangwa se abavuzi gakondo mukora ibintu wenda bibi gusa, kuki ntawe twumva yuko wagiriye undi neza cyangwa se wakoze ibintu byiza bashobora guteza ikintu cyiza? Binatuma n'isura y'abapfumu usanga bwa bitiranya n'amashitani, usanga mwe bifuta mbese umupfumu ni umuntu mubi. Yo bivuga iki? Urumva hari abeza n'ababi. Ntabwo bavuga ngo bapfumu bose muri rusange bakora ikintu kimwe gusa. Ushobora se gukora icyo kintu ushaka gucishaho umuntu akanyafu, ushaka wenda kumuhana kuko nawe aba yakoze nabi ariko ntabwo aribyo tutatugambiriye. Ubundi umupfumu cyangwa se umuvuzi tuba dufite gahunda yo kuvura ubundi. Kuvura abantu tukabafasha muri serivisi runaka mu burwayi, tukabafasha n'utundi tubazo haba tw'amasambu se. Ariko ibintu byo kuvuga ngo guteza abantu ibintu cyangwa se kugira gute ibyo bintu bikora, ari uko ubona yuko uwo muntu nawe nawe afite ikibazo nyine. None se kuki wenda nk'umuntu kuko umuvuga muti wenda umuntu azavuga ngo kanaka yarampemukiye nkoreye ibintu ibi nshaka kumuteza ibintu ibi n'ibi, ariko se nta wagiriye umuntu neza ushavuga uti ngewe kubera ko kanaka yankoreye ibintu byiza yangiriye neza ndifuza kumukorera ibintu runaka byiza, kuki icyo cyo kigashobora kuba? Urumva iyo umuntu akugiriye neza biba bisaba ko wowe ujya guhura nawe ukamushimira. Ariko umuntu utuza aho twebwe hano mu kuvura ashobora kuzanwa n'uburwayi cyakazana iyo nshuti ye yamugiriye neza nawe wenda afite ikindi kibazo akaba yamurangira kuko ntiwajya kwivuza utarwaye. Kuko impamvu tuvuga ngo abantu benshi tubona nta bivuzo cyangwa se abakora ibyo bintu bindi kuko umuntu ntabwo aba yarakwambuye umva ko azakwishyura nta kikozwe, bisaba ko umuteza nk'akantu katari umwica ariko kamuteze nk'ikintu kitari umwice gituma nyine atigeze akagomba kwishyura kanaka cyangwa se umuntu wakiba undi, bigasaba ko ufata wa muntu wibye undi ukabasha kumuhindura mu bwonko bwe. Nubwo ntiyapfa kugarura ibintu byawe yatwaye nta kintu wamuteje kugira ngo kimuhindure. Ariko se ubundi bishobora kubaho yuko nk'umuntu aza kukugabira ngo nkorere ikintu kuri kanaka ugatekereza no kumva ni kibi ukavuga ngo oya ntabwo nabikora. Urumva ko iyo umuntu aje akavuga ati ndashaka guteza umuntu wenda ni urugero nk'inzuki cyangwa se ndashaka kumuteza inzoka cyangwa ndashaka gushaka kumuteza imodoka ikaba yamwica mu buryo nk'ubwo ngubwo. Hari igihe urebe ukavuga ati si uyu muntu arapfa iki na kanaka, hari abaza bambwira uko umwe yiciye undi cyangwa se undi ati yamuguje isambu gusa kugira ngo wa muntu wakuganye kugira ngo abone ya serivisi agushakaho urebe izindi nzira umucishamo. Ushobora gufata wa muntu ukamuhuza na wa wundi ukabasha kumvikana ntihagire ugira nawe undi. Mu yandi magambo se abapfumu isura bafashe yuko bateza ibibazo batabikemura, urumva nyine abantu babi ni kwa kundi bavuga ngo umukobwa umwe tukesha bose ariko siko bigomba kuba bimeze, sibyo? Ubundi umupfumu ahava akagera ni uko tutandukira ku nshingano tuba twarahawe. Ubundi umupfumu n'umupfumura ikintu akakireba ikintu kiri inyuma y'umuntu kuvuga ati ndareba muri wowe cyangwa se ndebe ibizaza kuri wowe. Ese niba urwaye amarozi cyangwa se ibisazi ndabasha kureba ati se ibintu bisazi byaturutse byatejwe nande ukabasha guhagarika icyo kintu. Kuki nyine abantu bakomeza kuba bafata muri ya ntuze nta ruhare babigiramo abapfumu kuko nta buhemu bakora cyangwa se nta bikorwa bibakora bituma abantu bakomeza kumva ko abapfumu ari abantu babi badafasha abantu nk'uko mubivuga ko mufasha abantu, ahubwo bumva ko ari abantu b'abagome b'abahemu bazanira abantu ibibazo. Ndetse niyo umuntu wenda yahuye n'ibintu runaka avuga ngo amafaranga yayamariye mu bapfumu byaramuyobeye kumva ko mu bapfumu ari ahantu habi. Urumva iyo umuntu atazi icyiza cyabyo cyabo
avuga nyine yuko nyine ntabyi keza kabo ariko hari nabandi bazi akamaro kacu bavuga ibyiza byacu gusa baje kugira ko umukobwa umwe atukisha bose usho kuba haravuyemo umuntu umwe agakora ikintu kibi kikambika muri rusange isura mbi abapfumu niko siko twese turatumeze ako namwe murabizi ko hari abakora nabi muri mwebwe birahari kuko buriya hashobora kuza umuntu akavuga ati kanera ko avura kuriya kinange wabyinjiramo ugasanga bo gushaka bomara mu kuburi bya bindi wabonye ngo ngiye ndakora kandi ntamenye yuko kugira ngo uvure ufashe abantu bibe byaravuye muri gakondo aba ari umurage hari benshi n'ababyiyitirira nyuma ko akundi babiciyemo umugani ngo ibyo bapfumirirwa n'abapfumu nibyo ndenda kuzakubaza iyo ngiyo iyo nyito we ntabwo uyemera iyo nyito njyewe sinyemera ati gute nima njyewe ibyo ngibyo se ntabikora gute nzayemera ikintu nk'icyo se nima nshoboye ikintu ndavuga ngo ndagishoboye nima ndagishoboye nkakuguza ugati sinyishoboye ugahita gushakira ahandi akabona muri icyo gihe nk'abapfumu runaka ngo babyiyitirira kuko hari igihe ubu umupfumu bivuye mu muryango w'iwanyu ntabyo uzi wowe ugasanga nyine ubyisanzemo akabona abantu bajya kubishaka ahandi uwo bishaka nabo bivukanye ntibazavura kimwe umurage n'ibishaka n'ibihano ntabwo bivura kimwe iyo mpamvu rero nkubwira ngo kuvura ubundi biba biva muri gakondo ibisekuru ngaruka ugatekereza ukumva yuko abantu bo hanze aha ngaha abapfumu bari hanze aha cyangwa se abavuzi bitewe ngo ni abavuzi abenshi ntabwo kwishema ukuri usanga umuntu wese iyo ageze ku muntu ati ndabishoboye ugasanga wa muntu ushaka serivisi ntayibonye iyo tugiye kureba mu bategetsi ba kera ibwami n'abandi bantu begereye umwami kera wasangaga baraguze ndetse basanga wenda n'umwami agiye nko kujya gutera ahantu bamutereraga inzuzi ugasanga avuga ngo inzuzi zeze ibintu birakunda ubungubu ubutegetsi bw'ubu ku isi yose birashoboka yuko ubutumwa bushobora gukora mu bijyanye n'ubutegetsi nk'uko kera byari bimeze urumva kera babihaga agaciro babaga ariyo insengero zabo aribyo bambaza cyane aribyo basenga ariko ubu ugereranyije ukareba bitewe na bya bindi bavugaga abakoroni baje kohereza ikintu cyose bo bazanaga ibyabo noneho bakaza twebwe ibyacu bakabishyira hasi niyo mpamvu ubona bitagitaho cyane abenshi bibahibutse amadini y'abazungu ariko se mu by'ukuri nk'ubu mu butegetsi byakora kera umwami yaravugaga ati rero twagiye twabashije twabifitiye kubaza twagiye kubaza hanyuma dusanga batubwira yuko intambara tutazayitsinda gutera bakihorera cyangwa se batubwiye ko tutazayitera tubaza na nanuze tubaza na n'insinzi barayiduha tugira insinzi uzakora ibi kugira ngo uzabashe gutsinda intambara ibintu nk'ibyo kuki ubu ngubu niba bishe abapfumu wumva ari ibintu by'abaturage baciriritse gusa ntabwo ushobora kumva ko abantu nk'abo ngabo bakomeye bakibaho urumva ko uko byagenze hari igihe nk'umuntu nkawe ushobora kuba uri umunyamahanga ukaza ugafata bya kintu cyanjye mu bitekerezo byanjye ukandusha ubwenge ukabasha kubikemura bya bindi byawe ugasaba bya bindi byanjye bishyize hasi ni cyo kintu gitwica ubundi nta kindi ugasanga ya mwana wasanze nsenga kandi nayibazaga ikansubiza ntiyakaga itsinzi ikayima ntiyari kuba ngiye ku rugendo kamwe turi urugendo nturugemo ibintu nk'ibyo ugasanga uraje ukavuga ati kugira ngo igiciro kizajya gikorwa ukagezana muri gahunda yawe kuko ubashije kugica mu mutwe wanjye ukakiramo ibyabitekerezo byawe niyo mpamvu rero usanga muri iki gihe iyo icyo ugiye kuba usanga benshi bajya mu madini ugasanga ibyorezo runaka biraje bagiye bajya kubaza insinzi mu bapfumu cyangwa se mu guteza inzuzi ugasanga bagiye kujya ngo mu masengesho ngo bagiye kubaza imana ugasanga ngo baraye ngo mu masengesho ngo mu nsengero runaka ugasanga abapasiteri ngo barimo kubahanurira ariko n'ubupasiteri nawe uhanura ntibasibe ubuhanura ni uko nyine babizanye muri ubwo buryo ariko ubona n'abapasiteri nabo hari igihe bakoresha impanga z'umutwe bakakureba bakakubwira kuko nawe ntabwo aba yaravutse waba hari umupasiteri uhari ntawe nawe ni nko gushaka ubuzima nk'uko nguko akazi agashinga urusengero runaka iyo uhanuriye umwe ugahanura bangahe batatu bane abandi baraza bati kwa kanaka barahanura urusengero runaka nta kindi rero n'imbaraga zose zibikora ni uko nyine bazijyanye bakazishyira muri kizungu
bakavanaho umuco wacu kwakoraga bakuwushyira mu rwego ruri hejuru ku buryo buri wese azajya rwisangamo kuko abavumu kuva kera barabatinyaga ariko ubu ujya gusenga bo niyo pasiteri yaguhanurira bumva ko ari rusange kandi nawe wajya bari umupfumu bakurusha impanga z'umutwe uburyo ariko atamenya agakoresha gahunda y'imana akiyitirira ngo imana iravuze ivuga se gute iyo turebye nka urabona nk'ubu nabona nk'ubuhanuzi bwo cyangwa nk'ubupfumu ubwo tugiye kubigereranya ibyo nk'abantu benshi bajya nko mu nsengero nyine akabaza ibintu nk'ibyo ngibyo usanga ho wenda impamvu bashobora kuba babiyoboka ari uko ho babahanurira ntibabishyuze ubona atari impamvu wenda abantu bavuga bati kubera ko abapfumu bishyuza n'impamvu wenda abantu batabagirira icyo cyizere buriya reka nkubwire buriya aho pasiteri cyangwa se abapadiri wumva yuko atari bukwishyuze ariko bariyishyuza rero si ubwo iyo baguhanuriye ukitanga imodoka ntuba wishyuye iyo baguhanuriye ukitanga wenda sima runaka cyangwa se ugatanga intebe abakiriya bazajya bicara ntuba wishyuye ubundi twebwe nk'abavuzi ubundi kera nta muntu wishyuraga umupfumu watangaga imbuto cyangwa se icyo wejeje ugafata igisebe ugashyiramo ibishyimbo cyangwa se ugashyiramo ibyo bijumba cyangwa se ugashyiramo ibyo gitoki ukajya kubaza nk'uyu musozi ugasanga ni ngewe Eric ni ngewe uhari ni ukugira ngo aze kubaza cya kibazo cye kubona n'insinzi akazana igiseke wenda kirimo ibishyimbo undi akaza akazana igiseke kirimo cyangwa se inkangara irimo igitoki akaza agatura abakurambere akababaza ikibazo yaramara kubaza ikibazo akabimuha n'insinzi yacyo akagenda nta mafaranga sibyo urundi mafaranga batanga ni nk'uko wagatanze imbuto ko watanze ibintu nyine nuko byageze nyine ibintu bigenda bihinduka niyo mpamvu mbwiye ati rero abantu ntibatajye batekereza uko ibintu bitari ahubwo umuntu azajya yimenyera ngo iki kintu harya gikora gute ese kuri abantu bavuga ngo abapfumu ni babi kuko ni babi ese nta mwiza ubaho abeza barashize akabasha kwimenyera ngo bimeze bite ntabwirwa ahubwo we akishakira ukuri kuri we ndavuga ati ko ngiye kuyoboka Eric arafasha cyangwa ntamfashe ukabasha kumenya ngo Eric ashobora kumfasha cyangwa se ntari bumfashe ukabyimenyera ariko utabibwiwe kera wumvaga n'abantu bakora ibyo nyine twita indagu kumva murabwiye nk'umwami yibwirije urugendo ntuzarugemo ushobora guhuriramo n'ibibazo n'ibiki n'ibi n'ubu ngubu mu matorero n'amadini usanga umuntu habaho ibintu bita ubuhanuzi umuntu akaza mugahura akubwira ati haze ibi ngibi imana imbwiye ibintu ibi n'ibi mwebwe ibyo mu bapfumu mujyamo bikora ukabahura n'umuntu ukamubwira uti ataje kugushaka wowe ukibwizwa n'umuntu uvuga uti nyamuneka ibi n'ibi ibi n'ibi uzabyitondere ntibyira gusobanura ibyo ngibyo ni imandwa z'umutwe ukoresha ariko se ukaroba n'umuntu ukamubwira ati iki kintu ntuzagikore cyangwa se waba usura ukudana nawe ntuzabukunde kuko ntabwo muzabana shakira ahandi icyo gihe ushobora kubikora ukamwishyuza ukabikora iyo ushobora guhura nawe mu nzira gushya mutanaziranye nta na nimero zawe ari butware atazi n'amazina yawe nawe utazanye ukakureba ugatubwira ati ibi ni ibi ni ibi ni ukakubaza ukigendera icyo gihe si ubwo ntubuhombye kubera ko iyo abantu mubakoreye akaba ari akazi murishyuza nta guhomba icyo gihe nta guhomba kuko uwo muntu hari igihe aza kugushaka cyangwa se ejo ugahurira n'ahandi mu handi hantu akaba yabona nk'ikimenyetso cy'uko wenda ibyo wamubwiye byari byo byari byo cyangwa akanakwibuka atura mu ntondo umwe rya jambo kandi nabonye aricyo akaba ariwe ubushake ngo buvaho ukajya kubaza uwo muntu tibite bimeze bite ukaba yakwahana nimero cyangwa se n'amazina akazajya aza kukubaririza nta guhomba turebye kuri mu bintu muvuga hano ko muvura cyangwa se ko mufasha abantu harimo nk'ibintu byinshi usanga wenda hari abantu baza kubishakira wenda nk'iby'amarozi urumva umuraza kubera ko wabonye ko afite ayo marozi yego ariko nk'ibintu rero mvuga ngo muzingura imirima n'amazu kumufasha abantu kubona akazi n'ibindi bintu nk'ibyo ibyo byo ushobora kwibwiriza wowe ugashaka ushaka umuntu ufite icyo kibazo ukakimufashamo rero buriya hari abahanuzi bagenda hakaba n'umuntu uhanura ari ku gicumbi
umuntu ugenda agenda hagira icyo ubabagira akoresheje mu mutwe njyewe nshobora guhanura kuko nyine mfite igicumbi cyabyo aho byicaye haba nta kuragurira ntabwo haragura ugenda uragura uri hamwe nimba nterekera nterekera ba sogokuru na ba sogokuruza bajye n'imango zacu zo kwa data cyangwa se kwa mama natekerera n'iyo nyabingi niyo kwa data cyangwa se kwa mama ubyo byose biterekerera kuri ahantu hamwe hishingiro iyo bantu hishingiro rero ni nk'ivuriro buri muntu wese ugukeneye aza kugushaka aho ngaho ku cyo cyicaro cyawe Yema aba bantu bose ari amarozi esere kuzingura ibibanza se ari abantu batandukanye n'abagore babo abagabo ari abagabo bashaka abagore bazinze bashaka kuzingurwa ibyo byose baza badusanga he ku gicumbi cyacu wowe muhuye n'umuntu ukabona ikibazo afite ukabona wenda wagikemura wamaze kukibona ntabwo ushobora kwibwiriza umubwira uti gicuro kuza nkubwira ati ufite ikibazo kinini iki nakibonye uzansanga mu rugo ngufashe ariko aho ntago bisaba ko aza ku gicumbi aza aho nkorera aya ni magambo hari ahantu ushobora kuba uri imbaraga ukoreshwa batazifite kuko aho ngeze hose nshobora kuragura kandi uvuga ko ushobora nyine kumpamagara ati ngewe mfite umurwayi mu rugo yananiwe kugenda hari udukoresho njyana nyine ariko bukaba mu mwanya nyine atari byo guhura mu muhanda gutyo ngo wenda hari ibyo nakora mu muhanda uramutse tuvuge wagiye nk'umubuka ahantu ushobora gufatira aho ngaho uri ahubwira ati mfashe ikintu iki n'iki cyangwa ushobora kubikora kwa utiteguye wenda byasaba kugaruka wese no kwitegura ahubwo ikintu wakoraho utufata nk'akanya gatoya ahantu atari akavuyo nyine akumba runaka cyangwa ahantu hiherereye ukaba wamufasha ubufasha kuko none se ushobora kugenda nyine ugasanga umuntu akeneye ubufasha nyine ukamufasha ni ibintu biba ariko ukajya ahantu hiherereye nyine atari ibintu byo mu kavuyo kugira ngo uherereye ukabasha nyine kumufasha iyo turebye uburyo abapfumu bakora cyangwa se uburyo abantu babafata usanga benshi babagereranya na shitani cyangwa se n'umuntu w'umusengero yaba avuga ngo twirukane abapfumu n'abaki bose n'abazimu n'aba ngo n'abakonikoni yego so ibyo bintu bavuga mwebwe mubyakira gute cyangwa se kumva ko mbese bamba bafata nka shitani bivuza na shitani ese ubundi abapfumu bemera imana tuzi kwemera imana kuko nta kintu kiba hejuru y'imana natwe iyo tugiye gutanga imiti cyangwa se turimo turanagura tuba dusaba imana kugira ngo itange za mbaraga b'abakurambere bazamuke bavuge bakore nyine bantu uvuga ari amagambo nabo bafite buriya abari mu mutongero buri wese afite umutongero bana bagiye bari mu mutongero we bashyira ngo ibyo bizamuke bikore biriya ntabwo twabimurenganyiriza kuko nawe aba ashaka kugira ngo afite ikindi kintu ashaka kugeraho ashobora kuvuga ayo magambo ariyo gahunda ze bamuhaye niyo mpamvu mubwira ngo buri muntu wese akora ikintu afite gahunda ye niyo mpamvu rero utabyivagamo nta n'ikibazo twebwe byadutwara wenda kugira ngo nudukurikira byumve utuye nk'ubuhamya bw'abantu mukunda gufasha n'ibyo mukunda kubafasha muvuga muti ba bantu batira isura mbi ku bapfumu nubwo wenda bamwe bafata gutya ariko njye nyafasha ahantu bameze gutya bakazagaruka bakanshimira ko nabafashe ibintu ibi bintu uvuga uti ndishimira ko urabizi twese akazi dukora hari igihe bishimira ko wakoreye amafaranga wabayeho ariko aravuga ati nishimiye umusaruro utari amafaranga nishimiye ko nagejeje ikintu iki n'iki ku bantu ubundi baravuga ngo ubikoze neza ugashimirwa nawe urishima niyo uva umuntu ukabona arakize nawe biragushimisha nkawe muganga sibyo buriya nimba muri serivisi zacu twebwe dukora haba amarozi dufasha abantu barozwe dufasha abantu batewe n'amashitani tugafasha abantu mu bucuruzi runaka yaba mu butike se yaba ubari yaba iki utabona abakiriya kubera kuhazinga tukabasha kuhazingura bikagendana no kuzingura amazu n'ibibanza kugira ngo bibone abakiriya kugira ngo wenda nk'inzu ujyemo wapanga cyangwa se igurishwe byose tukabibafasha tukabafasha no kubona akazi runaka akazi bashoboye ariko wenda bafite imyuka yabazinze kutakabona cyangwa se n'abakagiyeho niba bakamaraho igihe bitewe n'imyuka ibagenda idashaka ko bakora byose tukabasha kubihagarika tukabasha kwishyuza abantu ari abambuwe
cyangwa se nuko burura ibintu by'abandi byatwawe kwibwa muri rusange byose ni ibintu umuntu agenda akora kandi ukabikora neza kuko ubishoboye icyo udashoboye ukabwira ngo sinyishoboye ubwo bunyangamugayo ubundi twavuze ko bamwe mudahura benda ngo atari benshi muhura ngo uhite ubabwira ngo iki ni iki abenshi benda baza bakwishakira bamenya gute ibyo ukora nuko ushoboye kuko kwizera amavurira asanzwe ya kizungu ujya bivuga uti kwa Kanimba cyangwa se CCH cyangwa ahanaha batanga serivisi nziza ariko cyo kwivuzayo hayo kugira ngo bamenye ibyo ukora bamenye bazanamenye ati tugiye ahanaha babwirwa n'icyo gukorera babigenza gute mbese ibyo babimenya gute urumva yo kugira ngo bamenye nuko bagomba kumenya aho nkorera nyine bakamenya ngo kemanga ariko natuyibwira mvura uciye za karuruma mwakarangira undi cyangwa se nanjye nkaba nakwirangira mu gitu cyanjye ariko se kujya gutekereza kugira ngo akumenye azavuga turi umuntu yamfasha aba yabikwiye kuri indi ushobora kubukura ku wundi muntu nakoreye akoreye ikintu umuntu cyiza aje kandangira undi muntu kangwira ati ibwira mvura hari umuvuzi kandi arakora niko umuntu agenda amenyekana akaba yamuha contact zanjye cyangwa se nimero zanjye kuko nabo hanze nabo bajya bamvugisha atari umuntu w'umu Rwanda duhaye nimero zawe kuko waramukoreye akabasha kumpamagara akabasha kumusobanurira cyane ngombwa cyangwa se nanjye nkatanga nimero zanjye runaka akabasha kumpamagara nkabarangira n'ubundi muri rusange waba unshaka yaba ari hehe hose yaba ari mu gihugu cyacu yaba ari mu bituranyi by'ibihugu byacu cyangwa se yaba ari ku isi yose waba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose ashaka kunsobanurira cyangwa se kungisha inama nkamubwira ikibazo cyo gishobora guca muri izi nzira gishobora gushoboka cyangwa se n'ikiri bushoboke yahamagara kuri 0786 686 869 cyangwa se akongera akahamagara kuri 0765 556 592 ikibazo cyaba icyo ari cyo cyose yaba afite yabamagara nkubwira ikibazo cyawe gishobora gukemuka biciye muri izi nzira cyangwa se kiri bushoboke abantu yaba uhita ibwira mvura uzamukiye karuruma urakoze cyane namwe murakoze